bishoboka kandi ni nako bimeze sinzi niba hari umuntu kikazanura muri iki gihe na anatomi uko buri umugabo afite uko ateye n'umugore afite uko ateye araho rero mu Kinyarwanda n'ubundi uwo muco wahozeho kugira ngo umugabo abateye nk'abandi bagabo ameze neza hari ibintu byamurangaga hari bwa turabasuje abakurikira Randa S&M Dr. Bihila Canisius akaba ari docteur kubwo kwiga akagera kuri urwo rwego kandi akaba ari n'umuganga se docteur buriya n'umuganga cyangwa n'umuganga huze oya iryo zina umuganga nge nta nubwo ndyemera kuko ni izina ritagira ahantu rituruka inshingi nako ijambo rindi rivaho n'ubuganga nyamara ahubwo n'ubuvuzi kuko nge nemera umuvuzi kuko aravura ariko umuganga sinzi niba ari ijambo ryavuye mu mahanga cyangwa ryari ririho ubwo abarizi bazadusobanurira nge buri icyo nemera n'umuvuzi kuko umuvuzi aravura ariko ari umugabo nabonye wabisobanuye rutanga rw'amaboko yagize ko umuganga byavuye ku buganga huze kugangahura cyangwa gukuraho ubuganga ubwo nyine na wafite uko byumva ariko kugangahura buriya ntabwo ari ukuvura ni ikintu bazanaga n'inkuru kingo cyakingiraga ahantu hakubiswe n'inkuba bakavuga ko wagiye kuhagangahura ngo itazongera kuhakubita ariko ibyo nabyo ntabwo byari byizewe kuko aho inkuba itatu aho inkuba yakubise tuzi impamvu iba yahakubise ntabwo ari umuvumo nk'uko babyitaga ahubwo byabaga ari uko hahandi bicu icy'umusaraba n'icy'akamenyetso ko gukuramo bihuriye bimanuka bikajya mu butaka byahahuriye inshuro nyinshi byahahuriye rimwe niyo mpamvu na uburyo bw'amashanyarazi ari byo mpamvu rero yabitaga kugangahura naho ntabwo bavuga ko byari bifashije kuko ntabwo mbese ntabwo byakuragaho bya bimenyetso bizahakubitanira ariko umuvuzi biva ku nshinga kuvura kuvura rero hari uburyo bwo kuvura ukoresheje amagambo ari mu mutima hakaba no kuvura ukoresheje imiti yaba iya Kinyarwanda cyangwa iya kizungu ubwo rero njyewe nkaba nemera ijambo umuvuzi ni uvura ari indwara ari ubujyahabi byose akabivura bigatungana ubwo rero njyewe nkaba ndi umuvuzi Dr. uragira uti uri umuvuzi dusuhuje muganga umuganga ryatugiye murajya wihangana dusuhuje umuvuzi nawe yadusuhuje ikaze rero mu isi iri mu burwayi bwinshi nanjye ndabasuhuje cyane kandi nsuhuje n'abadukurikirana tutari duherukanye ndetse ndanabaramukije hobe mukomere bakwikirije rero mu burwayi bukomeye ejo naribwo nari ndi kuvugana n'umuforomokazi ndi kumubaza nti se hari indwara maze kubona mu iminsi mu makuru hari ikinyamakuru cyavuze inkuru kivuga naho abagore baganirije itangazamakuru bavuga ko abagabo batakiri kubahaza bati baraza ngo piku piku ibyabo byarangira twe bakadusiga batitaye ku byacu umuforomokazi naganiriye nawe naramubajije ni se ubundi ubu burwayi namwe mujya mubuvura igisubizo yampaye ntabwo gishimishije yambwiye ko batabuvura rero uyu munsi naje kuganira na docteur umuhanga kandi akaba n'umuvuzi nk'uko yabitwibwiriye biriya bintu biravurwa docteur biravurwa cyane kandi biriya ni ibintu bije vuba kubera ubuzima tubayemo ariyo mpamvu kubivura harimo kubanza kwigisha abagabo ndetse no kubatoza muri iki gihe abagabo bafite ibibazo byinshi
abenshi bariruka inyuma y'amafaranga ntago biruka inyuma y'ubuzima ariyo mpamvu kubavura icyambere ni ukubasobanurira ko amafaranga ntago ari igisubizo cya byose ni igisubizo cy'ibintu bimwe ariko akaba yakwangiza n'ibindi byinshi ariyo mpamvu wiruka ku mafaranga cyane imibanire mu rugo imubera mibi kubera ko ntabona umwanya wo kwita ku rugo ntamenye umwanya ntabona umwanya wo kwita ku mugore we ntabona umwanya wo kwita ku bana ndetse ngo arebe nuko n'imigendekere y'urugo uko imeze ubwo rero nkavuga nti igisubizo ho kiri nuko umuntu yafata umwanya akiruka ku mafaranga yayabona cyangwa atayabona agafata undi mwanya agatunganya n'imirimo yo mu rugo ndetse n'ibijyanye n'imibanire ye n'inshuti ze n'abo mu rugo ndetse n'umufasha we kuko ni ikintu gikomeye kubona wakwiruka kuri ayo mafaranga abantu benshi bayita ngo ni amahera abandi ngo ni amanyagwa ariko ikigaragara nuko nta wirukaho ngo abone muhagije eh docteur ara ikintu uvuze numva kirasekeje mu migirire yacyo ibintu byo gutoza abagabo kurongora byakorwa mu buhe buryo ntago ari ikibazo cyo kubatoza ahubwo ni ukubigisha kuko kera no mu gihe cyacu rwose atari kera cyane umuntu yajyaga kurongora cyangwa amaze gukura ubundi babireberaga ko yameze bwa bwoya bwo hasi yabaga yabaye umugabo insya noneho bakarebera no kuburebure bw'igitsina ubundi igitsina kizima bakitaga imparata imparata yabaga ari nk'umuntu w'umurwanyi urwana ajya imbere akareka kurwana ari uko atsinze ariko ubungubu nta ukireba imparata kubera ko hari nk'abavuka bakagwingira n'igitsina kikagwingira cyangwa niba baba bataragwingiye kikaba gitoya ariko kera hari uburyo bagikuzaga ku buryo babonaga ko umuntu nibura afite ikigaragara umuntu akaba yaravukanye igitsina gito bakagikuza baragikuzaga rwose kuko hari ibintu bitaga intobo n'imitobotobo n'imitsina na za gutwi kumwe n'amavuta y'inka bakagitunganya rwose nk'uko n'abakobwa babaciraga imyeyo n'umuhungu baramukuzaga kugira ngo mbese agire igitsina kigaragara muri iki gihe baravuga hari amoko yo mu bihugu byo muri Aziya bavuga bagira udutsina duto cyane bakavuga ndetse ngo uriya muntu ngo afite ngo agatsina ngo nk'aba ngaba cyangwa aba ngaba niba atari ibanga n'ibandi bavuga abashinwa n'abahinde kuburiya ngo abenshi bagira ibitsina bitoya kandi ni ibintu byumvikana ntago amoko yose ahuza ibitsina ndetse n'abazungu bavuga ko abirabura tubarusha ariko ibyo byose bikagendana n'abantu batojwe umuco kuko hari n'igihugu bavuga kiri tuhana imbibi bavuga ko iyo ufite gatoya kagufiya ngo bazirikaho ibuye umuntu agasimbuka rigenda rikurura kugira ngo kibe igitsina kingana n'icy'abandi igihugu byose ubugome ntabwo ari ubugome kuko biterwa n'umuco w'abantu kandi n'imyemerere urebye n'uwo abasore b'ubu basigaye bagira ngo barazana ngo bituza ngo barazana za bisebuse biriya biba biri ku maboko bikabyimba bikaba binini nta hari ahantu babona umusore agifite kuriya bakamwemera bakavuga ko ari we musore ubwo rero byose afite amatuza afite amatuza ngo bayita amatuza guterura ibiremereye natwe kera twarabiteruraga ariko tugira ngo tuzakore siporo dutsinde abandi nko kujugunya ibiremereye n'ibindi mbese bijyanye cyangwa mu mikino y'injyarugamba ibyo byose birakorwa ariko icyo mbivugira ni uko ubu mu Rwanda ikibazo cy'imyanya myororokere nta ukicyitayeho ndetse n'ingo nyinshi zigira ibibazo kubera cya kibazo tuvuge nk'umugore hari abaza batugana nkatwe bakuru umugore akakubwira ati umugabo wanjye rwose afite igitsina gitoya birababaje
mugerageze mu mutuvurire turebe ko yabasha gukora nk'ibyo abandi bakora yabasha gutera akabariro ibyo rero tukabafasha harabo dufasha bigatungana hari n'abatunanira iyo bakererewe none se ubwo buvuzo urimo uravuga bwo ko bakoresha igitsino baziritse hibuye wenda niba tari bahanga batubwiye igihugu ariko ikindi bwa bari mu buvuzi bwa kwigwa mu buryo bwa gihangwa ku buryo bwa nozwa nabwo bukifashishwa bwa kwifashishwa kuko imico gakondo hari ibihugu bitayitakaza icyo gihugu bavuga ni Burundi nta nuwagihisha bavuga ko umuhungu ufite igitsina gitoya bamuzirikiraho akabuye bakurikije uko angana akagenda asimbuka gakwega bo babyita gukwega ariko no mu Rwanda hari ahantu nk'abashumba nanjye najyaga mbibona nkiri muto ya muri za 65-70 abashumba babonaga umuhungu ufite igitsina kigufiya nawe bakafata imitsina bagafata za gutwi kumwe n'amavuta y'inka bagasigaho bakamuzirikiraho akabuye akajya agenda asimbuka baziritse n'akarere rwose akagenda asimbuka nawe igitsina kikazaba kirekire kikangana nk'icy'abandi kuko n'ubundi biragayitse no mu mashuri niho abana baba bakubagana bararungurukana basaba umuntu ufite agatsina gato bakajya bamukomera ngo ntabwo ateye nk'abandi ubwo rero urumva ko ibyo ngibyo byabagaho kera ariko ubusinzi niba bikibaho ariko byatumaga ufite icyo kibazo twe twabyitaga ubusembwa yikebura nawe kugira ngo azangane n'abandi uragira uti rero kugira ngo iki kibazo cy'uko abagore banyurwa n'abagabo babo ndetse n'abagabo bakanyura abagore babo umuti wa mbere ni uko bigishwa ni nka yahe masomo ubona abagabo b'ubu bakeneye amasomo bakeneye ni amasomo ajyanye n'imiterere muntu mu muco umugabo yafashwaga na se yego urabona umukobwa agafashwa na nyirasenge yego kubera iki nyina atashoboraga gufasha umukobwa bavuga ko nyina atabaga byitayeho cyane ahubwo nyirasenge buriya ngo niwe wabaga abikurikirana cyane urumva ko nyirasenge yabaga akomoka kwa se noneho nyina we wenda twavuga ko atarabishamadukiye cyane ariko nyirasenge we akaba avuga ati ntazababazwa n'uko umwisenge neza wanjye azuba ku rugo rukamunanira ariyo mpamvu rero nyirasenge yatozaga umukobwa noneho umuhungu we agatozwa na se icya mbere uti bakwiye kwiga ku miterere y'umuntu ibyo ngibyo ubundi kiriya kibazo ni ikibazo cyo mu mutwe ni ikibazo cy'ibyo ngibyo uvuga cy'uko wenda umuntu yagira igice kitabereye igikorwa ni ikibazo gituruka he ikibazo cy'uko umugabo atanyuze umugore umugore atanyuzwe n'umugabo ubundi ni ikibazo kigengwa no mu mutwe buriya hari abantu benshi bavuga ngo kigengwa ngo n'umutima ngo n'imitekerereze ariko muri make kigengwa n'ubwonko kuko ubwonko bukorana n'amaso bugakorana n'amatwi noneho bugakorana n'umuntu muri kumwe uko mushimanye uko mukundanye kuko kiyana ubundi ni igikorwa cy'urukundo nta muntu wagikorera umuntu adakunda kandi kugira ngo umuntu ashyingiranwe n'undi nuko waba bakundanye nta wajya gushyingiranwa n'uwadakunda ariko rwa rukundo hari ibintu birushyigikira hari imitekerereze myiza hari imibanire myiza ntabwo wabwira umuntu nabi ari umuntu wakunze mugomba kubana mukabyarana mukarera abana mukubaka urugo mukarukorera ikintu rero kinanira abantu benshi bya bindi navugaga byo kubura umwanya wo kwita ku rugo wo kwita ku uwo mwashakanye ni ikibazo gikomeye cyane ariyo mpamvu rimwe na rimwe hari igihe biterwa no gukunda amafaranga hari igihe biterwa no gukunda inzoga hari n'igihe biterwa no gukunda ibiryo
bundi bavuga ko abantu bakunda ibiryo cyangwa bakunda inzoga cyangwa bakunda amafaranga ntago bubakuru uwo neza. Niba umugabo agiye akinyurira ahantu mu kabari cyangwa muri hoteli cyangwa muri resitora akarya agahaga akaza indifuhera akaza wenda yanyoye yasinze ntago twavuga ko zubaka urugo neza. Ndetse binavuga ko iyo umugabo aje ahoraza yasinze ataha yasinze agatera inda cyangwa umugore akanywa inzoga nyinshi atwite bigaragara ko umwana avuka ubwonko budakomeye neza kuko aruko irangiza yangiza amaserire yangiza n'ubwonko. Ariyo mpamvu rero babwira umuntu ko kugira ngo azabyara abana bameze neza yirinda ikintu cy'inzoga, yirinda no kurya cyane kuko no kurya cyane bituma umubiri udakora neza noneho ugasanga umwana ntabwo amerewe neza. Byo bizamo ko niyo urya byinshi abana urabacura bakagwingira, umwana wagwingiye rero ntabwo ubwonko bwakora neza n'umubiri wose ntukora neza. Ariyo mpamvu rero umuntu umaze kubaka urugo agomba gukora uko ashoboye kugira ngo abungabunge ubuzima bw'urugo rwe, abungabunge ubuzima bw'abana be n'ubuzima bw'umugore we yari umugabo. Hari ikintu uvuze kinkumbuza ikiganiro cy'umusore na se. Ise yamwiraga umwana ati uzabigenze gutya mwana, mbega nk'icyo kiganiro nkawe nk'umuntu wakigize niba koko byarabaye muri icyo kiganiro habaga harimo iki? Muri icyo kiganiro cyabagamo umugabo yabwiraga umuhungu we w'umusore maze kuba umusore abona ko agomba gushaka, ndetse n'ikimenyimenyi bavuga ko nk'abantu babaga batuye muri ziriya nzu zabaga kenshi zabaga ari ibyatsi hashinzemo n'ibiti bazirikaho ihene, bavuga ko umusore watindaga kurongora arengeje imyaka 18 yarazaga yataha agasanga aho yaryamaga bashinze igiti bahaziritse ihene y'isekuru, bamwereka ko nta mwanya kihafite akarara yicaye cyakora bwacya yasekurume bakayihakura kongera akaryama, ariko bamubwira ati nitwongera kuyihazirika ntabwo uzahagaruka. Ariyo mpamvu rero ise yahitaga mujyana ahantu ndetse ngo akamusomya no ku nzoga amufatiye. Ibi nyibona abana bafata ibirahure bakanywa inzoga bakagira gute ntabwo byabagaho. Umwana kugeza arongoye baramufatiraga igicuma nawe akishimira kugira ngo azarongore, nawe afatira abandi igicuma kuko yabaga yemerewe noneho gufata inzoga ndetse akanayisuka akayihereza n'abandi. Ndabyibuka umuntu warongoye ku munsi wa mbere bamubwira gutanga iby'imfizi. Yego. ubwo rero urumva babwiraga umusore kuko ubwo nanjye barabimbwiye ntabwo mvuga ku bandi, bakubwira ukuntu ugomba gufata umugore wawe neza icyo bitaga ngo kumuguyaguya, ntumushyireho agahato ntumwereke ko uri umuntu ufite ingufu n'ubwo waba uzifite uzimurusha, ariko ukamwereka ko uri umuntu ufite mu gifaransa byita tendresse, ufite ubunyamuntu ubupfura nabyita ubupfura, ko umukunda ukabimukundira ndetse yaba nawe akweretse ko agukunda akakoza ibirenge kuko buryo ibirenge biba byakoze akazi n'ibyo umuntu aba yiriwe ahagazeho n'iyi bakabyoza bakabisiga n'amavuta y'inka ukaryama wumva umeze neza. Noneho rero no guhuza urukundo nabyo ukumva umeze neza kandi ukamwereka ko ukamwereka ubupfura ukamwereka ubumuntu, noneho nawe akishima rwose umuryango wanyu ukishima n'abana bazababona ukuntu mukundanye bakazabigenderaho kuko ubusanga abana bamwe baba bafite ikibazo babona ababyeyi ntibahura umugabo yarakaye umugore nawe akaba rimwe na rimwe yarakaye ugasanga babuze rwa rukundo rubakururira ngo bakunde umuryango. Barabigishije mumaze kubyara ariko kubu ngubu ntago bikikorwa, niba binakorwa si ku rwego nk'urwo byakorwagaho mbere, bibaye binakorwa ntago twakabaye twumva ayo marira y'abagore. Ubu uragira uti abantu bakabaye bongera bakiga barashinga ishuri
abakobwa bo nabonye barabikemuye babakorera bride show abasore muri kubateganyiriza iki nk'abasaza icyo ngiye mbona hakwiye gushinga ishuri ndetse nibura nko muri buri murenge iryo shuri rikaba rihari niyo ataba ari ishuri nk'amashuri tubona akaba ari ishuri ry'amahugurwa kuko icyo mbivugiye muri iki gihe usanga uretse n'ingo zindanirana ariko hariho za gatanya nyinshi ugeranyije na kera habaga ibintu bitaga gusenda ariko nkanjye ubwanjye ntabwo nigeze mbonaho umugabo ajya gusenda umugore ariko ubu mbona za gatanya nyinshi haba mu rukiko akenshi ni mu rukiko bibiri ukabona rero kugira ngo izo gatanya zigabanuke habayeho rya shuri nkuko ubu ngubu habaho urugendo shuri bakareba ukuntu nk'ubworozi bumera bakareba uko ubuhinzi bwiza bumera n'imibanire myiza mu rugo yagombye kugira ishuri noneho abatangiye no kugira cya kibazo rya shuri rikabibutsa ati uku nguku ntabwo ariko mwagombaga kubaho iyo abantu umugabo n'umugore batandukanye bafite nk'abana guhera kuri umwe usanga ba bana nibo bagira n'ibibazo nibo bagira ibibazo ariko abana nibo bagira ikibazo ese ubwo ibyo bintu by'uko umubyeyi w'umugabo yigishaga umuhungu kurongora siho havaga ikintu cyo gukazanura oya ntabwo ikintu cyo gukazanura cyabaga kubera ko umugabo yigishaga umuhungu we kurongora gukazanura ahubwo byavaga ku bugwari bw'umuhungu noneho aho kugira ngo umugore ave mu muryango ajye handi abe yanabyarayo n'umwana yajyaga kwa sebukwe byari byemewe ariko sebukwe nawe akaba ashoboye ako kazi kandi akaba afite ubutunzi kuko umugabo w'umukene utarabaga afite inka ari buhe umukazana ntabwo yakazanuraga uko byari byemewe ubundi yashingaga icumu ku gikingi cy'amarembo yereka umuhungu we ko yahagiye kandi ko ari buhasiga inka ibyo rero wari umuco kandi byari byiza cyane kuko ntabwo umuryango amabanga yajyaga hanze nk'ubu habayeho ibintu bibisimbura bita ngo ni ugupfubura cyangwa kwipfubuza ni ikibazo kitoroshye aho umugore ajya gushakira hanze umuntu mbese navuga ko ari nk'umucakara akaba ari we ngo ujya gupfubura icyo gihe sebukwe yabaga yarabitunganyije noneho umugore kandi akabona n'inka na wa muhungu w'agakira kuko iyo yabonaga inka yabaga azamutse mu ntera ni ibintu rero byari umuco usanga ubu ngubu abantu bavuga ko bishoboka kandi ni nako bimeze sinzi niba hari umuntu ukikazanura muri iki gihe ariko kera wasangaga ari ibintu byemewe noneho na bwa bukungu bukaguma muri rwa rugo bukagenda bwiyongera na wa mwana we akazamuka agakira akaba umukungu ubwo uravuze ngo byavaga ku bugwari bw'umusore yabaga atari guhaza umugore cyangwa nyine yabaga yarabaye ikiremba atabizi oya ikiremba cyo ni ikidafite ubushobozi na bukeye ariko buriya abagabo ntabwo banganya ingufu nk'ibyo bavugaga koko abagore ba nanjye njya byumva hari ibiganiro bajya batanga ku maradiyo amwe bavuga ibibazo abagore bafite ko abagabo batabanyuza ni nacyo kibazo ntabwo nari numva umugabo uvuga ko umugore we atamunyuza ugasanga rero akenshi hari abagabo bari ibigwari kuko navuga ko bafite intege nkeya cyangwa acika intege vuba ibyo ni ibintu na kera byahozeho n'ubu biriho ariko rero nubwo nta maradiyo yabagaho nta mugore wajyaga kunenga umugabo ngo ntabwo bimeze neza aho kugira ngo anenge umugabo yashakaga sebukwe akamukazanura cyangwa undi mugabo wo mu muryango ariko wo mu muryango hafi nka mukuru w'umugabo we cyangwa murumuna we ariko ibintu bikaba iby'umuryango ntibijye hanze kandi ntibinasakuze akamwugerera ku ngingo ubundi bigakomeza rwose urugo rukubakwa urugo rugakomera babyitaga gukomeza imiganda y'urugo Dr. twegereza umusozo rero
iki kibazo nk'uko twabibonye cyakomeje kuvugwa n'ubu ngira ngo nawe uvuze ku byumva no ku radio n'ahandi hatandukanye uragira uti bantu bakuye kwigishwa nibura uri kubona abantu biteguye kwemera ko bafite izo ntege nkeya kugira ngo bige ubundi babyita intege nkeya zo kumara mata hari numuco ubundi yo baguhaga mata mu nkongoro bayigenaga ayo washa kumara iyo tamaza mata rero muri icyo kinyarwanda nibyo bavuga buriya ntago umugore wawe yishima ari nayo mpamvu ubu ngubu uretse n'iryo shuri tuvuga ryagombye kubaho rigahugura ubu hari n'ibintu byunganira umubiri w'umuntu kugira ngo akomere umubiri ukomere ari nabwo buvuzi dukora natangiriyeho ubwo buvuzi turabikora nk'umuhungu cyangwa umugabo ukuze akabasha gutera akabariro neza akubaka urugo rwe akanywa amata akayamara niko babyita ubwo rero ni n'ubushakashatsi bwagiye bukorwa ariko si mu Rwanda honyine hari imiti bita inyunganire mirire umuntu afata noneho n'umubiri ugakomera ariko muri ibyo n'impamvu bavugamo n'amata ubundi bavuga ko abatunzi babaga baranyoye amata umubiri urakomera cyane cyane amata y'inshyushyu umubiri urakomera ku buryo no kumara amata biramworohera cyane ari nayo mpamvu usanga abantu bagiraga ibibazo n'abantu batabaga ari abatunzi batabaga baranyoye amata ngo bamere neza nta muntu wavuga ngo hari umuntu wanyoye amata ngo agwingire ntabwo byabagaho ariko ubu ngubu usanga abantu benshi baragwingiye kubera ko batarya neza batanywa neza ari umuntu wigeze kumbwira ngo banze abona ngo abantu banywa amata bashyuha cyane byabifitanye isano ibyo ni ukuri umubiri w'umuntu unywa amata cyane amata y'inshyushyu uba ari umubiri ukomeye n'akandi kazi wamukoresha uretse nako usanga akomeye yaba ari umugore yaba ari umugabo iyo anywa amata umubiri uroroha umera neza umuntu akagira intege kuko amata buriya afite intungamubiri nyinshi umuntu yanywa nta kintu abura aba amerewe neza harimo za calcium harimo za fer harimo ibintu byinshi bituma umubiri ugira intege ari nayo mpamvu muri ubwo buvuzi bwa mbere abantu mvura mbabwira ko bareka inzoga bakanywa amata cyane cyane y'inshyushyu kugira ngo umubiri ugire intege bamererwe neza wenda n'inzoga bakanywa gacya n'ibindi ariko ikintu cyitwa amata akaba ari cyo bibandaho cyane mbega niba ashaka kugira ubuzima bwiza no kunoza iriya mihango neza agabanya inzoga yongera amata yongera amata yongera imbuto n'imboga mu kurya arumu uvuza ku kantu nibuka umuntu wajyaga mbwira ati uyu munsi ndanywa amatari hari akazi mfite byaba ari bifitanye isano n'ibyo bintu bifitanye isano kuko umuntu unywa amata arakomera rwose kandi byo ndabivuga nange ubwanjye kuva nkiri umwana natunzwe n'amata cyane ko navukiye mu muryango wari utunze dufite inka nyinshi harimo nyinshi zikamwa n'izindi zidakamwa ariko ikintu cya mbere tutaburaga ni ikintu cyitwa amata ni ikintu cyitwa ibirungi amavuta ava mu mata arateka ibiryo ubu ngusaga ibona bamwarya amamesa abandi ubuto n'iki ariko ibirungi barabyibagiwe kandi nibyo buriya bituma umubiri ukomera n'ubu ngubu ku munsi ntabonye nibura litiro ebyiri z'amata ntabwo numva merewe neza n'ibiryo bindi nshatse narya bike cyane cyangwa sindye ariko nkabona ya mata kuko agira intungamubiri nyinshi zihagije kandi ukumva no mu mubiri wawe nta gucika intege no mu byo ukora byose uba wumva intege ari zose niyo mpamvu rero uwo mugabo wabivugaga byabaga ari ukuri ubwo ari uwo nguwo ari n'abajya bafata ibindi bintu numva ngo bafata mbere yo kujya mu muhango byabivuga ko uriya muhango ufite imigenzo yawo rero banze urye gutya mbere yuko ugira ibyo ukora ibyo ni ukuri kuko bavuga ko ari umuhango utunganywa n'uwariye kuko utariye ushonje ntacyo ubasha gukora ari nayo mpamvu
abantu tubagira inama yo kurya neza bakananywa neza batanywa ibisindisha noneho uriya muhango bakawujyamo kuko si umukino ni umuhango ushimisha impande zombi ntago ari umukino abantu bapfa gukora batazi n'ibyo bakora kandi akaba ari umukino mwiza kuko ni umukino umuntu arangiza arema birazwi ko ariho hava abantu uriya mukino uriya muhango ndavuga umuhango utabayeho nta bantu babaho ari nayo mpamvu rero tugomba kuwubahiriza ndetse tukawufata neza natwe tugafatana neza Doctor reka tubashimire ku musanzu mukomeza kuduha mugamije ko abantu babaho neza tubwira n'ubundi ahantu bagusanga abakeneye izo nama cyangwa n'izo nyunganira mirire kugira ngo bakomeze kubaho niba ari n'umuntu utamara amatage abasha kuyamara ube wabimwunganiramo ahantu badusanga hambere ni ku Kacyiru munsi y'umurenge wa Kacyiru ahandi ni ku Muhima hafi ya hotigo yaho zikorera noneho niho twashinze ivuriro byawe nakubwiraga by'ubuvuzi ivuriro ryitwa Mutagatifu Pierre Canisius noneho nabahana nimero yanjye kugira ngo abankeneye bazajye bambaza ni 0788 32 23 25 ushaka yateri yahindura 8 agashyiramo 3 nanone akaduhamagara tukamufasha kuri telefone cyangwa akaza tukamwigisha byaba ngombwa tukanamuvura murakoze cyane murakoze bari badukurikiye kuri Afadi TV natwe tubabwire ko tubakunda mukomeze kugira imagarike n'ubugingo ariko by'umwihariko uyu munsi umugabo wadukurikiye cyangwa umugore nawe mwese tubifurije kunywa amata mukayamara murakoze RANDA S&M TV.